ibaruwa ya mbere ya Yohani mutagatifu intumwa umutwe wa mbere ibyariho kuva mu ntangiriro nibyo twiyumviye kuri jambo nyirubugingo ibimwerekeyeho twiboneye n'amaso yacu tukabyitegereza tukabikora koza ibiganza byacu nibyo namwe tubamenyesha ko kubugingo bwarigaragaje maze turabwibonera none turahamya kandi tukabamenyesha ubwo bugingo buzahoraho iteka bwari kumwe n'Imana kandi bukatwigaragariza nuko rero ibyo twiboneye kandi tukabyumva turabibamenyesheje kugira ngo namwe mwunge ubumwe natwe maze twese twunge ubumwe n'Imana Data hamwe n'umwana wayo Yesu Kristo kandi ibyo tubibandikiye kugira ngo ibyishimo byacu bisendere dore rero ubutumwa twamwumvanye ari nabwo tubasohojeho Imana ni urumuri kandi muri yo ntiharanga umwijima na busa niba tuvuze tuti twunze ubumwe nayo nyamara tukagendera mu mwijima tuba tubeshye ntabwo tuba dukora ibihuje n'ukuri ariko niba tugendera mu rumuri nk'uko Imana ubwayo iba mu rumuri tuba twunze ubumwe n'abandi kandi amaraso ya Yesu umwana wayo akadukiza ikitwa icyaha cyose niba tuvuze tuti nta cyaha tugira tuba twibeshya ubwacu nta kuri kuba kuturimo ariko niba twishinja ibyaha byacu Imana idahemuka kandi yuje ubutungane izatubabarira ibyaha byacu kandi duhanagureho ikitwa ubucumuzi cyose niba rero tuvuze tuti nta cyaha twigeze dukora tuba tuyiyiza umubeshyi kandi ijambo ryayo ntiritubemo umutwe wa kabiri twana twange ibi mbibandikiye kugira ngo mudacumura ariko naho umuntu yacumura dufite umuvugizi imbere y'Imana Data ari we Yesu Kristo intungane ni nawe gitambo cy'impongano y'ibyaha byacu ndetse atari ibyaha byacu byonyine ahubwo n'iby'isi yose dore icyo tumenyeraho ko tumuzi nuko dukurikiza amategeko ye uvuga rero ati ndamuzi ariko ntakurikize amategeko ye aba ari umubeshyi kandi nta kuri kuba kumurimo naho ukurikiza ijambo rye muri we urukundo rw'Imana ruba rwuzuye koko ngiki gitumenyesha ko turi muri we uwibwira ko ba muri we agomba nawe kunyura mu nzira Yesu ubwe yanyuzemo nkora mutima zanjye ntabwo ari itegeko rishya mbandikiye ahubwo ni itegeko risanzweho mwari mufite kuva mu ntangiriro iryo tegeko rya kera ni ijambo mwumvise nyamara kandi ni itegeko rishya mbandikiye ibyo bikaba ukuri muri we no muri mwebwe kuko umwijima uhise maze urumuri nyakuri rukaba rumuritse uwibwira ko ari mu rumuri kandi agakomeza kwanga umuvandimwe we uwo aba akiri mu mwijima naho ukunda umuvandimwe we abatuye mu rumuri kandi nta n'ikimurimo cyashobora kumugusha ariko uwanga umuvandimwe we aba ari mu mwijima akagenda mu mwijima ntanamenya aho agana kuko umwijima uba wamuhumye amaso twana twange ndabandikiye kuko mubabarirwa ibyaha byanyu mubikesheje izina rya Yesu namwe babyeyi ndabandikiye kuko mwamenye uriho kuva mu ntangiriro rubyiruko namwe ndabandikiye kuko mwatsinze Sekibi narabandikiye rero bana banjye kuko mwamenye Imana Data
narabandikiye babyeyi kuko mwamenye uriho kuva mu ntangiriro narabandikiye rubyiruko kuko muri abanyembaraga n'ijambo ry'Imana rikaba ribatuyemo kandi mwatsinze sekibi ntimugakunda isi n'ibyo ku isi niba umuntu akunze isi urukundo rw'Imana data ntirumubamo kuko ibiri ku isi byose nk'irari ry'umubiri n'irari ry'amaso n'umwirato w'ubukungu bidakomoka ku Mana ahubwo bikomoka ku isi koko isirayoyoka hamwe n'irari ryayo naho uko rugushaka ku Imana abaho ubuziraherezo bana banje isaha ya nyuma yageze mwigeze kumva bavuga ko nyamurwanya Kristo agiye kuza none ubu ngubu barwanya Kristo badutse ari benshi tumenyeraho dutyo ku isaha ya nyuma igeze abo bantu badukomotsemo ariko ntibari abacu kuko iyo bashya kuba bacu baba baragumanye natwe nyamara byari ngombwa kugaragaza ko bose uko bangana batari abacu mwebweho Yesu w'intungane yabasigishije roho mutagatifu bituma mwese mugera ku bumenyi nuko rero sinabandikiye ko mutazi ukuri ahubwo nabandikiye ko mukuzi kandi ko nta kitwa ikinyoma gikomoka kukuri ninde mubeshi ataruhakana ko Yesu ari Kristo nguwo nyamurwanya Kristo uhakana Imana data na mwana umuntu wese uhakana mwana ntaba ari kumwe n'Imana data nawe uhamya mwana aba ari kumwe n'Imana data mwebweho rero ubutumwa mwumvise kuva mu ntangiriro nibubagumemo nibubwo butumwa mwumvise kuva mu ntangiriro bubagumyemo namwe muzaguma muri mwana no muri data dore isezerano ubwo yadusezeranyije ni ryo kuzaduha ubugingo buhoraho ngibyo rero ibyo nagira ngo mbandikire ku byerekeye abashaka kubayobya naho mwebwe isigo yabakoreyeho ryabagumyemo mukaba mudakeneye ko hagira unduza kubigisha ubwo rero isigwa rye ari ryo mukesha kumenya byose rikaba ari inyakuri kandi ritabeshya nimugume muri we nk'uko mwabyigishijwe bityo twana twanjye nimugume muri we kugira ngo igihe azigaragariza tuzagira amizero yuzuye kandi twe kuzakorwa n'isoni zo kuba turi kure ye igihe cy'amaza ye niba muzi ko Kristo ari intungane nimunamenye ko umuntu wese ukora ibitunganye abakomoka kuri we umutwe wa gatatu nimurebe urukundo ruhebuje Imana data yadukunze kugeza naho twitwa abana b'Imana kandi tukaba turi bo koko dore impamvu isi idashobora kutumenya ni uko itamenye Imana nkora mutima zanjye ubu turi abana b'Imana ariko uko tuzamera ntibiragaragazwa gusa tuzi ko igihe Kristo azigaragariza tuzaba dusa nawe kuko tuzamureba uko ari mu by'ukuri umuntu wese kandi umufiteho ayo mizero arisukura nkuko nawe ari umuziranenge umuntu wese ukora icyaha abarwanyije itegeko kuko icyaha ari ukurwanya itegeko ariko rero muzi ko Yesu yazanywe no kuvanaho ibyaha kandi akaba nta cyaha kiba muri we umuntu wese ugumye muri we ntiyongera gucumura ukundi nawe ucumura wese ntiyamubonye kandi ntiyamumenye twana twanjye ntihakagire ubayobya umuntu ukora ibitunganye aba ari intungane nk'uko Yesu ari intungane naho ukora icyaha aba ari uwa sekibi kuko sekibi ari umunyabyaha kuva mu ntangiriro
ngiki cyatumye umwana w'Imana yigaragaza n'ukugira ngo arimbure ibikorwa bya Sekibi. Umuntu wese wabyawe n'Imana ntaba agishoboye gukora icyaha, kuko imbuto yayo ibimurimo. Ntashobora rero gukora icyaha ukundi kuko yabyawe n'Imana. Dore ikigaragaza abana b'Imana n'abana ba Sekibi. Umuntu wese udakora ibitunganye cyangwa ntakunda umuvandimwe we ntakomoka ku Mana. Dore rero ubutumwa mwumvise kuva mu ntangiriro, tugomba gukundana. Ntitukagenze nka Kayini we wakomokaga kuri Sekibi agahotora umuvandimwe we. Yamuhotoye abitewe n'iki? Nuko ibikorwa bye byari bibi, naho iby'umuvandimwe we bikaba bitunganye. Abavandimwe, ntimugatangazwe n'uko abisi babanga. Twebwe tuzi ko twambutse tuva mu rupfu tukajya mu bugingo, kuko dukunda abavandimwe bacu. Udakunda yapfuye ahagaze. Umuntu wese wanga umuvandimwe we n'umwicanyi, kandi muzi ko umwicanyi uwo ari we wese atagira ubugingo buhoraho muri we. Dore icyo tumenyeraho urukundo, nuko Yezu ubwe yemeye guhara amagara ye kubera twebwe. Natwe rero tugomba guhara amagara yacu kubera abavandimwe bacu. Niba umuntu atunze iby'isi maze yabona umuvandimwe wakennye ntamugirira impuhwe, urukundo rw'Imana rwamubamo rute? Twana twange, ntitugakundane mu magambo no ku rurimi, ahubwo mu bikorwa no mu kuri. Nibyo tuzamenyeraho ko turi ab'ukuri, maze tuzaboneraho guhesha ituze umutima wacu imbere y'Imana. Kuko naho umutima wacu waducira urubanza, tuzi ko Imana isumba kure umutima wacu kandi kwibona byose. Nkora mutima zanjye, niba umutima wacu udafite icyo udushinja, dufite amizero yuzuye ku Mana, maze icyo dusabye cyose tukagihabwa kuko dukurikiza amategeko yayo kandi tugakora ikiyinyura. Dore rero itegeko ry'Imana, nuko twakwemera izina ry'umwana wayo Yezu Kristu, kandi tugakundana nk'uko yabidutegetse. Ukurikiza amategeko y'Imana aguma mu Mana nayo ikamugumamo. Kandi aho tumenyera ko Imana iturimo nuko yaduhaye roho wayo. Umutwe wa kane. Nkora mutima zanjye, ntimugapfe kwemera ubonetse wese, ahubwo mujye mubanza gushishoza ibyo mubwiwe, kugira ngo mumenye koko niba bikomoka ku Mana. Kuko hadutse abahanura b'inyoma benshi bagakwira ku isi. Dore icyo muzamenyeraho ibikomoka ku Mana: uwemera wese Yezu Kristu wigize umuntu abakomoka ku Mana. Naho utemera Yezu, uwo ntabakomoka ku Mana, ahubwo bakomoka kuri nyamurwanya Kristu, wa wundi mwumvise bavuga ko azaza none bakaba yarageze ku isi. Mwebweho twana twanjye, mukomoka ku Mana kandi mwatsinze abo bahanura b'inyoma, kuko ubatuye masumbye kure umugenga w'isi. Bona ab'isi, nicyo gituma bavuga ururimi rw'isi maze ikabatega amatwi. Twebweho turaba Imana, uzi Imana aratwumva, naho utari uw'Imana ntatwumve. Aho rero niho tumenyera umunyakuri n'umunyabinyoma. Nkora mutima zanjye, nidukundane kuko urukundo rukomoka ku Mana, kandi umuntu wese ukunda aba yarabyawe n'Imana akanayimenya. Naho udakunda uwo ntiyamenye Imana, kuko Imana ari urukundo. Dore uko urukundo rw'Imana rwigaragaje muri twe: Imana yohereje umwana wayo w'ikinege ku isi kugira ngo tubeshweho nawe.
nguko kurukundo ruteye si twebwe twabanje gukunda imana ahubwo niyo yadukunze mbere maze yohereza umwana wayo ngo abe igitambo cyo guhongerera ibyaha byacu nkora mutima zanjye ubwo imana yadukunze bigeze aho natwe tugomba gukundana nta muntu wigeze abona imana ariko niba dukundana imana idutuyemo kandi urukundo rwayo ruba ruganje muri twe aho tumenyera ko turi mu mana nayo ikatubamo nuko yaduhaye kuri roho wayo natwe twarabyitegereje none turahamya ko imana data yohereje umwana wayo kuba umukiza w'isi umuntu wese uhamya ko Yesu ari umwana w'imana imana imuturamo nawe akayituramo twebwe twamenye urukundo imana yatugaragarije kandi turarwemera imana ni urukundo umuntu uhorana urukundo aguma mu mana nayo ikamugumamo nguko ku rukundo rwaganje muri twe ku buryo ntabwo badutewe n'umunsi w'urubanza kuko kwa Yesu ameze ariko natwe tumeze muri yisi ntabwo babubangikana n'urukundo ahubwo urukundo rushyitse rwirukana ubwoba kuko ubwoba buterwa n'igihano maze ufite ubwoba ntagira urukundo rushyitse twebwe aho tujye dukundana kuko Imana yadukunze mbere niba umuntu avuze ati nkunda Imana ariko akanga umuvandimwe we aba ari umubeshyi koko rero umuntu udakunda umuvandimwe we abonesha amaso ntashobora gukunda Imana atabona dore rero itegeko Kristo yaduhaye ukunda Imana akunde n'umuvandimwe we umutwe wa gatanu umuntu wese wemera ko Yesu ari Kristo yabyawe n'Imana kandi n'umuntu wese ukunda Imana umubyeyi akunda n'uwabyawe nayo dore icyo tumenyeraho ko dukunda abana b'Imana nuko dukunda Imana kandi tugakurikiza amategeko yayo dore gukunda Imana icyo ari cyo nuko twakurikiza amategeko yayo kandi amategeko yayo ntavunanye kuko icyabyawe n'Imana cyose gitsinda isi insinzi kandi yaganje isi ni ukwemera kwacu ninde utsinda isi atari uwemera ko Yesu ari umwana w'Imana uwo nyine niwe waje kubw'amazi n'amaraso aba Yesu Kristo yaje atari kubw'amazi yonyine ahubwo kubw'amazi n'amaraso ni roho ubihamya kuko uwo roho nyine ari ukuri ubwo rero hari ibintu bitatu byo kubihamya roho amazi n'amaraso kandi byose uko ari bitatu birahuje niba twakira ubuhamya bw'abantu ubuhamya bw'Imana bwo burushijeho kuko ari ubuhamya Imana yatanze ku mwana wayo uwemera umwana w'Imana aba yakiriye muri we ubwo buhamya naho utemera Imana aba yigize umubeshyi kuko atemera bwa buhamya Imana yatanze ku mwana wayo dore rero ubwo buhamya Imana yaduhaye ubugingo buhoraho kandi ubwo bugingo buri mu mwana wayo ufite mwana aba afite ubugingo naho udafite umwana w'Imana nta bugingo aba afite nabandikiye ibyo byose kugira ngo mwebwe abemera umwana w'Imana mumenye ko mufite ubugingo buhoraho dore rero amizero dufite muri we nitugira icyo tumusaba gihuje n'ugushaka kwe azatwumva ubwo rero tuzi ko twumva mu byo tumusabye ibyo ari byo byose tunamenyereho ko dutunze ibyo twamusabye niba umuntu abonye umuvandimwe we akora icyaha
ariko icyaha kitajyana mu rupfu namusabire maze Imana imuha ubugingo niba koko icyaha yakoze kitajyana mu rupfu habaho icyaha kijyana mu rupfu uwakoze icyo siwe mvuze ko mugomba gusabira ubugome bwose ni icyaha ariko icyaha kibonetse cyose ntikijyana mu rupfu tuzi ko umuntu wese wabyawe n'Imana atongera gucumura ukundi ahubwo umwana w'Imana aramurinda maze se kibi ntimugireho ububasha tuzi ko turaba Imana nawe isi yose ikagengwa na se kibi tuzi kandi ko umwana w'Imana yaje akaduha ubushishozi kugira ngo tumenye nyirukuri kandi turi muri nyirukuri tubikesha umwana we Yesu Kristo niwe nyirukuri akaba Imana n'ubugingo buhoraho twana twange nimwirinde ibigirwa mana